isi. Kandi impamvu umuntu adafatwa n'ubutanabizi ni ibyaha byinshi yabitsikariye umutima we, yabitsikariye umutima we. Kumubwira ngo tera haleluya biragoye. Kubera iki? Hari igitsikamiye haleluya, hari n'igitsikamiye amen. Rero ubanze kubishima mu bigabo kugira ngo uyu munsi Yesu aze kukwiyereka, atari wowe ubigizemo uruhare, ahubwo ari Yesu ubigizemo uruhare. Haravuze ngo ntabe ari twebwe Uwiteka, ntabe ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Amen. Ndawusubiramo. Haravuze ngo ntabe ari twe Uwiteka, ntabe ari twe, ahubwo izina ryawe aba ari ryo uha icyubahiro kubw'imbabazi zawe n'umurava wawe. Mwakire neza ijambo ry'Imana. Fata ikiganza cya mugenzi wawe mu byo wari ushaka ntibibe mu mbaraga zawe, ahubwo bibe mu mbaraga za Yesu. Mubwire ngo kandi ubyizeye Imana ikuremere igitanda. Iki cyumweru ku itariki 20 na zingahe? 20 na zingahe? Ni umutima wawe ntabe ari njye, ahubwo Uwiteka yubahirizwe muri njye. Hari abantu babyumvise nk'ababera wenda ba ibyo ukeneye birahari, ibyo ushaka birahari, ariko ntabe ari wowe, ahubwo iyi Mana warashinze uyu mugoroba ari kurema igitangaza kigaragarira abapagani ko wahuye na Yesu. Ntabe ari wowe, ntabe ari njyewe, ahubwo izina ry'Uwiteka ryo rihabwa icyubahiro. Mu yandi magambo ibyo Imana igiye kugukorera bigiye gutuma wamamazwa, ari wowe ahubwo yabivuze ari ibisohora. Rero mubwire ukivana uhura nawe atangire birahira Imana yawe. Ntabwo bazubwira ngo ntabwo ari njyewe, ahubwo Yesu uri muri njyewe, niwe wabikoze. Niwe wagize iki? Ntabwo ari njye, ntabwo ari njye, ntabwo ari njye, ntabwo ari njye, ntabwo ari wowe wicaye aha, ahubwo iyi Mana wicaye ize kubahirizwa muri wowe. Kubahirizwa muri wowe nta kindi, ni uko hari icyo aba yakoze, ni uko hari agaciro aba yaremye, ni uko hari ubuzima Imana aba ni uko hari imbaraga ziraba zaremewe muri wowe, n'abakubona bakabona ko wahuye nande. Dore shenge dore nuko muze guhaguruka muhagurukire abakuru. Mwana murasenga uyu munsi muhaga kandi udafashwa, noneho udafashwa arahaguruka mwicare ugize namwe kandi imirimo ya mbere nahizwa agaciro. Ucundi udafashwa itegeko rya guhaguruka aho uhagaze. Haleluya, haleluya. Mubwira ng'ibyo Imana igiye kugukorera ntibikwitirirwe. Mufata mu kiganza mubwira ng'ibyo Imana igiye kugukorera ntibikwitirirwe, ahubwo byitirirwa Kristo, kugira ngo nihagira ukubaza umubwire ngo nahuye na Yesu. Niho Yesu abuze kwamamazwa. Kandi ibintu Imana igiye kugukorera bigiye gutuma Yesu yamamara, bigiye gutuma Yesu yamamara. Ntabwo ari bwamamare kuko hari ikintu watanze, ahubwo unyemere uyu munwa wazanye n'amatwi yawe ubikoreshe neza. Amatwi yumva uyu munwa ukoreshe neza, Yesu araza kwihesha icyubahiro. Si ngombwa benshi, si ngombwa ngo bakweme,
ahubwo iby'Imana igukorera bigiye gutuma bakwemera. Hari ibintu Imana igiye gukora bituma bakwemera utabashije ndetse ukanabakora. Ibyo Imana ikora nta nyakora, nta nyagusenge, nta mase. Yesu niwe ugiye kubikora, nabo abandi bagutaye baje kukugarukira. Icyo usabwa zamura kwizera kure n'ubuzima bwawe. Uzamura kwizera kure n'icyiciro uhagazeho. Icyiciro kirakwereka yuko nta mituweli yangayane, ariko nawe mubwire muri icyo cyiciro gutangamo mituweli. Icyiciro kirakwereka yuko nta cyiza uzabona, ariko reka mubwire hejuru y'ibyo ubona hari icyo Imana yavuze. Kandi yawe payo sapego ko isana wabindi n'uburisa icyo Imana yavuze tuzi icyo abantu bavuga. Ndagira ngo mbwire uyu munsi ntaba ari wowe. Mubwire ngo ntaba ari wowe. Ndagira ngo mbwire ngo ntaba ari wowe, ahubwo iyi Imana ize kubarizwa muri wowe. Ese hari umuntu ubyumvishe? Agerageza muri yabateyeho siporo. Yesu ashimwe cyane. Amen. Haleluya. Ubundi waba waje gusenga, ntunyemerere wikuremo ibyo ubona bikugarije. Aho wabonaga bikugarije wemerere Yesu atahe muri byo. Naza muri byo biraza koroha, biraza gusobanura. Ndimo gusenga, Imana yabwiye ngo mbwire abantu baterana uyu munsi ngo bakure icyubahiro cyabo ndetse n'ibyo bishingikiriza, ahubwo banyemerere nture muri bo nze namamaze ibyabo cyangwa ibikorwa byabo. Turi kumwe? Irari rirambwira ngo ubabwire ngo bicishe bugufi, nanjye nze mbamamaze cyangwa mbazamure. Irangije ibiri ijambo irambwira ngo babwire ngo reka ntaba ari ahubwo ngewe wamamazwa muri bo. Amina. Ibyo ushaka byose, ibyo ukeneye byose, sitarago zose urimo, urasabwa kwemerera Yesu agataha mu mutima wawe. Mu kwezi kwa kangahe? Kwa gatanu, kwa gatandatu uvuga ngo nahuye na Yesu. Amen. Yesu ukaza kubwira umuntu wese uturanye nawe cyangwa n'ugenda no muri karitsiye utuye ko wahuye nawe. Mbere ko wamamaza ibi, nyemera wamamaze Yesu muri wowe. Yesu nawe aza kwamamaza. Yesu nawe aza kwamamaza, kandi naza kukwamamaza biraza kumenyekana. Na Petero amaze kwemera Yesu ari mu mutima we. Haleluya. Yujujwe ibihe byiza na Yesu, aratangira ababyerura ngo nimwisha mukamureba niwe ukoze ibinyamubi wa wundi bishe bagasuzugura. N'umwemerera uyu munsi araza kwamamaza, nawe ubigize n'iki nawe bimutera kuza ku kibazo cyawe. Abamuciye kunyamamaza nanjye ngiye guhera ibi. Mubwira ngo biraza gusobanura, ariko mubwire ngo arahari. Banza umukomanga mubwire ngo birasobanuka. Gahunda nayibabwiye ngo nubona ameze ukuntu nyine kwa kuntu umubwire ngo haguruka byihuse urafashijwe ya. Haleluya. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Duhereze Imana yacu icyubahiro. Iki giterane ngaruka kwezi tugira hitorero isoko y'ubugingo Pentecote. Yesu ashimwe. Tukigira ku cya nyuma cy'ukwezi, dushimye Imana ko ibyo Imana igiye gukora atari twebwe turabivuga,
ahubwo iri muri igiye kubikora kandi iraza kwamamazwa biza kugaragarira abantu bose ko basenga Imana. Rero Imana yo mu ijuru ibaho umugisha. Ni ijambo Imana yari impaye kugira ngo mfungure iki gitero. Bagakuraho abantu bakomeje bicaye ufite ikibazo. Yesu ashimwe. Umwami w'abami ahageze ibindi byose bigira iki? Turavuze ngo twakire Imana Data n'Umwana w'Umwuka. Twakire Imana Data n'Umwana w'Umwuka wera. Reka tumukomere amashyi abakiriya b'umuvugiriza Imana. Amen. Hallelujah. Yesu ashimwe. Kuko ni umuntu ngiye kumva cyane kuruta ikigare. Iki? Nkeneye kumva uyu munsi. Mwanga ndaje byikosorere ariko bize kugenda neza. Amen. Imana yo mu ijuru ibaha iki? Umugisha. Rero tugihagaze. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Ndagira ngo dutere haleluya inshuro eshatu niturangiza duhereze n'Imana icyubahiro tuvuge ngo Mana turagushimiye ko turangije ukwezi. Niba utabyiyumvamo njye ndiyumvamo ku kwezi ko urangije ngiye gutangira kwa gatandatu nakira icyo Imana ivuganye nawe. Kabiri gatatu. Kabiri gatatu. Kabiri gatatu. Icyubahiro amashimati y'umufaya Imana ibahumugisha nimwicarire mu izina rya Yesu. Twakire Pastor Pierre tahaguruka dusuhuze mu izina rya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Twakire Pastor bazwe naho mukadusuhuza rya Yesu. Tuzamure Imana icyubahiro abakora turi gutya. Tuzamure Imana icyubahiro. Arizo tuzamure icyubahiro cyane. Haleluya. Haleluya. Amen. Yes ashimwe. Hallelujah. Twakiriye korali isoko y'ubugingo nayo ihagurukire itere haleluya kabiri gatatu. Amen. Twakira protokole n'abadiakoni bateranye n'umugoroba kabiri gatatu. Twakiriye abana mu rugo korali y'abana kabiri gatatu. Kristo bose muri rusange nabo batere haleluya kabiri gatatu. Amen. Imana ibahe umugisha. Twakiriye umukozi w'Imana Manuel ahaguruka dusuhuze nawe. Shalom.
twakiriye umukozi w'Imana Nizeyimana n'abamuka dusuhuze na madamu. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Mana mwishiri wa mugisha. Haleluya. Amen. Amen. Imana ishimwe. N'abacuranzi kabiri gatatu. Haleluya. Amen. Mana mwishiri wa mugisha. Turacyakomeza twakiriye umubyeyi wacu dukunda, akaba ari n'umufatanyabikorwa watumye iyi korali cyangwa n'abandi bazanye nawe reka twige sinongera kumuvuga muranamuzi mwese, reka nawe yivuge. Rambura amaboko duhoberane mu izina rya Yesu. Haleluya. Amazina ni kuvuga kansaze. Ndabakunda cyane, Imana idahabwa umugisha. Amen. Yesu ashimwe. Yesu ashimwe. Amen. Amen. Turacyakomeza. Turacyagize iki? Uyu munsi ni umunsi udasanzwe. Ni umunsi ugize iki? Udasanzwe. Reka twakire rero nuriya muntu bari kumwe begeranye, ni umuntu ariko ngewe wenda ndamuzi ariko bandi ntibamuzi, si byo se? Atwibwire narangiza atwakirire nabo yazanye nabo. Amen. Haleluya.